kuonyesha wewe pia. Hao ikikubali zaidi kwa nani ni tunasema. Tena na pembamia au. Ni impanuka y'ubwato batubwira ko yari kuva muri Minova. Yego, ni impanuka y'ubwato batubwira ko bwari buri kuva muri Minova. Byamenyekanye ko abantu 23 karibo bishwe n'iyi mpanuka, ariko nyamara mu bindi binyamakuru birimo na za The Reuters ndetse na za Al Jazeera bo bageraga kuri 70 ahubwo. Ariko ibinyamakuru byo muri Kongo byo byavugaga abantu 23 karibo bamenyekanye ko baguye muri iyo mpanuka y'ubwato bwaruhamye mu kiyaga cya Kivu ubundi kuwa gatatu, nibwo iyi mpanuka yabaye ariko ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Koloneli Maratero Matu wo mu ngabo zo mu butumwa bwa SADC avuga ko abantu bashoboye gutabarwa nubwo bakomeje igikorwa cyo gushakisha abandi baguyemo bakaba bataraboneka bose. Cyakora hakaba n'amakuru ari kuvuga ko harokotse abantu 52 n'imirambo 58 yamaze kugezwa mu buruhukiro bw'ibitaro mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, abandi bakaba bari mu bitaro bya Keshero, mu gihe hari n'abandi babiri bajyanywe mu buruhukiro bwa CH La Providence. Ubwato bwakoze impanuka kuwa gatatu bukaba byari bitewe n'uko bwari bwikoreye ubushobozi bw'ibyo bwagenewe gutwara, bikaba biterwa n'uko abatuye mu mujyi wa Goma kandi bajya gushakira ibibatunga mu bice bitandukanye, kandi basabwa kunyura mu mazi mu gihe inzira zigemurira uyu mujyi zikoresha ubutaka zafunzwe kubera intambara ziri mu nkengero ya Goma. Sasa ile marine rwandaise ilikuwa tokea wapi? Ese na zetu zinakuwa wapi purke marine? Ubundi siri ya marine y'u Rwanda yarivuye hehe? Twebwe iyacu yariri hehe? Byagenze gute ku buryo marine y'u Rwanda ari yirinda yiza gutabarika na hagera mbere itanzi ya Kongo kuhagera? Erega nani yo mpamvu muvandimwe, nta mpamvu nimwe ituma turinda yo tujya ku mugoko yo kuvuga ngo tuyobowe n'ubutegetsi bwa gisirikare hano muri Kivu ya ruguru? Nonese uribaza ubwato bwari buvuye Minova ariko marine y'u Rwanda akaba ari yitanga ya Kongo kugera gutabara bari abantu? Nyamara marine ya Kongo yo yiza yari kubivuye he? Yari kubivuye hari Goma, ariko iyo Rwanda yabatanze kuhagera ni kuko hariya dufite ku cyambu cya Kituku hari marine. Byagenze gute ngo marine y'u Rwanda aba yitanga ya Kituku ya Goma kujya gutabara bari abantu? Ese muratekereza izo mbaraga zatumye igisirikare cy'u Rwanda, ariko ubwo muratekereza kumva marine y'u Rwanda ari yitanga marine ya Kongo kugera kwa kiriya gice? Ubwo bisobanuye nyine ko marine ya Kongo ntayiriho ntayibaho? Muribaza igisirikare cya Kongo kitagira abashinzwe gutwara ubutabazi no kurwana intambara zo mu mazi, ahubwo izo zitwa ngo ni ingabo zo mu mazi zikorera aho ngaho ku Kituku nyine, zibereye mu tubari zarimo zinywera abaturage bari kumira nyeri barimo barasinda. Ubuse iki ni ikihe gihugu? Iyo etat de siège nigende ntabwo tuyishaka. Nta etat de siège dufite, ahubwo ni etat de siège ngo kuvuga ko ubutegetsi bwa gisirikare nta buhari, ahubwo bifite ubutegetsi bw'inkende. Kituku bana lewa. Ça c'est quel pays? Etat de siège a tuita ki ni etat de siège. Message officiel. Le gouvernement provincial du Nord Kivu. Ubutumwa bw'abayobozi bugenewe abaturage. Ubuyobozi bwa guverinoma ya Kivu ya ruguru bubabajwe bikomeye no kumenyesha abaturage baba ba Kongo ndetse no ku rwego mpuzamahanga ko ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu w'ukwezi kwa gatatu, ukwezi kwa 10/2024, ahagana saa 5 za mu gitondo ku gice gisatira umujyi wa Goma, komine ya Goma, karitsiye ya Keshero, habaye ukuruhama k'ubwato MV Merdi. N'ubwato bwaruhamye buri mu nzira buva Minova muri territoire ya Karehe, intara ya Kivu ya Majyepfo. Ubwo bwato bukaba bwaruhamye buri gusatira icyambu cya Kituku. Kugeza iyi saha ntabwo impamvu yateye buriya bwato kuruhama iramenyekana,
ariko itsinda ry'abashinzwe iperereza rihuriweho na karere rikaba bakomeje gukusanya makuru kugira ngo hamenyekane icyaba cyateye iriya mpanuka. Ni mu rugo rwego imibare yibanze tumaze kumenya 23 bapfuye, 50 barokotse iyo mpanuka, abo nabo bakaba bari kwitabwaho n'ubuvuzi mu bitaro bya Goma. Ibicuruzwa byinshi bari bavuye kurangura byarohamye, kandi ibyinshi byari byo bari baje kugurishiriza ku isoko rya Kituku. Ubuyobozi bw'intara ya Kivu ya ruguru bukaba bubikuye ku mutima bwihanganisha imiryango ya buri ababo muri iyi manuka, burumva kandi umubabaro ku rwego rw'igihugu muri rusange, kandi n'imiryango yo mu ntara ya Kivu y'amajyepfo by'umwihariko yari ifite ababo bari baje gucuruza mu isoko rya Kituku nabo bakaba bihanganishijwe. Tugana ku musozo, ubuyobozi bw'intara bushingiye ku byabaye bumuramenyesha abaturage ko bagomba kungana urunana ndetse no kwifatikanya na bagenzi babo mu kurushaho gusengera roho zikomeretse muri iki gihe. Bikorewe i Goma kuri uyu wa gatatu z'ukwezi kwa 10 2024, biteguwe n'ubuyobozi bw'intara ya Kivu bw'agateganyo commercial divisionnaire Eko Kalipopo Jean, vice-gouverneur. Eko Kalipopo Jean Romuald, vice-gouverneur. Burya nubwo umuntu yavuga menshi ariko ntabwo yaburi cyo kuri kiba kirimo, ariko Tshisekedi ajya akunda kuvuga ati uko byagenda kose rega turabaturanye, none se byagenda gute? Mu minsi yashize nabonaga abantu bari kuvuga ngo Nyiragongo ishobora kongera ikavomita, ishobora kongera ikaruka, ariko abantu bakavuga bati niruka se none abaturage bo muri Kongo bazahungira hehe ko tubona? Ariko ubundi nunareba n'abanyekongo, buri ruhande rwose rushobora kugira propaganda, rushobora kugira uko rushobora gushorwa muri political activism, ariko ubundi nk'abaturage nabyo Tshisekedi yarabivuze, aravuga ati nk'abaturage nta kibazo gihari. Niyo mpamvu umuturage nkatwe hano iwacu kuko nta n'ikibazo kindi kiba gihari, abaturage bo muri Kongo baza mu Rwanda rwose barasura, basura bene wabo, baza kuhashaka akazi. Ibyo ni ibisanzwe n'abanyarwanda bajya muri Kongo, ariko by the way mutumva mbivuga gutyo mukagira ngo abakiri gice cy'uburengerazuba bwose ntabwo bahahira muri Kongo, bahahirayo aho mu mujyi wa Rusizi, bahahira Bukavu. Kimwe nuko abi Rusizi abi Bukavu baza mu Rwanda, wenda abigoma bakazi Rubavu bitewe n'impamvu zitandukanye z'uko ibyo babonaga hakurya. Nahubwo buriya hari ikindi kintu abantu batajya bashaka kuvuga, buriya nuko inzu zo mu mujyi wa Rubavu rimwe na rimwe hari igihe zihenda bitewe n'uko abanyekongo kubera utwo tubazo twa hato na hato, umutekano barashe bagize gute. One, hari ibigo by'imiryango itari ya leta y'abanyekongo bitamo kwiza kwikorera muri Kongo, muri Rubavu kuko ariho babona umutekano, ariko hakaba nabaza kuhatura akavuga ati why not ntaza kuhatura, kuko inzu zahenda zagira gute? Inzu z'Irubavu zirahendutse par raporo no muri Kongo, burya igihugu gikoresha idolari, idolari ugasanga ryaruse ifaranga ry'igihugu biba ari ibindi bindi. So ibyo nari mbigarutseho nko kukwereka kuntu abaturage b'ibihugu byombi bakeneranye. Ukuntu nkuzi nawe ukunda inyubako ikeye y'amabengeza, inzu ikoreye finisaje neza, nuriya nawe nuko uzi kubona inzu nziza iteye irangi ryiza kandi ryavanzwe n'abantu babyigiye koko, uzi gusanga ibikoresho usanganywe mu nzu bijyanye n'amabara n'imitako kimwe n'amarangi washyize mu nzu rwose ibintu ari mahwi. Oh, nari nibagiye kukubwira ahubwo ukuntu icyitwa imidite cyazengereje ba nyiramazu itesha umutwe yokanyagwa. Hari abantu benshi bakora ibi bintu ariko nta warusha Trust Wall Painter. Plafond, TV wall stands, design ku nkuta zo mu cyumba muri salo no hanze ku nyubako, kubaka za studio n'ibya partitioning, hamagara aba bantu Trust Wall Paint 0789 2354 21. Uretse ko wanabasanga mu nyubako ya TCB hafi ya Saint Henry House rwagati mu mujyi wa Kigali, aha ngaha ni iwabo w'ubugeni, ni karibu. Mwiriweho,
ndabasuhuje nanone kandi bahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro tubagezaho nitwa bavuga neza Jonathan. Tumaze iminsi turi kureba mu burasirazuba bw'isibwo hagati biri kuhabera n'ubundi ntabwo tuvaye ariko n'ubundi turacyakomeza kubabwira turakomeza kubabwira makuru n'ubu mukanya turabagezaho ikiganiro. Ariko turagira ngo tugaruke ku busabe bwanyu mwari mwadusabye ko tubabwira iby'impanuka y'ubwato yabereye mu kiyaga cya Kivu. Ni impanuka yapfiriyemo abantu benshi mu by'ukuri. Ni impanuka kandi rimwe na rimwe yongeye kuvukamo bya bibazo bya bouc émissaire y'abanyekongo ku Rwanda. Ni bouc émissaire pe bya bindi biturwitwazo abinahaye bari kuvuga urwongereza nkunda kumva babyita ngo ni scapegoat gushaka ugutereka urusyo rw'ibyago byawe. Ni impanuka y'ubwato batubwira ko yari kuva muri Minova. Yego, ni impanuka y'ubwato batubwira ko bwari buri kuva muri Minova. Byamenyekanye ko abantu 23 karibo bishwe n'iyi mpanuka, ariko nyamara mu bindi binyamakuru birimo na za The Reuters ndetse na za Al Jazeera bo bageraga kuri 70 ahubwo. Ariko ibinyamakuru byo muri Kongo byo byavugaga abantu 23 karibo bamenyekanye ko baguye muri iyo mpanuka y'ubwato bwarohamye mu kiyaga cya Kivu ubundi kuwa gatatu nibwo iyi mpanuka yabaye. Ariko ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni impanuka rero yabaye mu masaha ya saa tatu zo ku wa gatatu w'itariki 3/2/2023 ubwo ubwato buzwi ku mazina ya Merdi bwagiraga ikibazo cy'uko bwari butwaye abantu n'ibintu birenze ubushobozi bw'ibyo ubwato bugenewe gutwara. Ubu bwato bukaba bwari buvanye abantu n'ibicuruzwa mu karere ka Karehe ho muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Noneho byerekezaga mu mujyi wa Goma buza kurushwa imbaraga rero nibyo bwari bwikoreye buraruhama. Gusa urebye muri video ubona ko nubundi mu mazi hari harimo umuhengeri hari harimo umuyaga. Nibwo rero habaye bavuga ko habaye ubutabazi bwihuse abantu 23 nibo babonetse bapfuye 47 bashoboye kubatwara byihuse gutabarwa byihuse. Ariko abo baba batabawe byihuse ujye bumva ko ari babandi bashobora koga nibura bagerageza kwinyogambura. Ariko wa wundi urohama wa wundi nyine udafite ikintu na gitoya azi ugwa mu mazi agahita amera nko kuroha inanga igikoresho cyitwa inanga sinzi niba mukizi. Nibuye rinini riba rifite ibiro hejuru ya 50 ari ya mato akoreshwa mu burobyi buriya kugira ngo ubwato buhagarara ahantu runaka ku buryo umuyaga utaza kubukubita ngo bugende. Kandi nyamara aho ngaho burariho bari gushaka ariho bari kuroba baba barushye iryo buye aryo ryitwa inanga kubera masse uburemere bwaryo riba ririho umugozi ukomeye bakaroha hasi niyo ritagera kundiba ariko aho rigarukira ku burebure bwa wa mugozi ibiro rifite byonyine ubwabyo biba bifashe ubwo bwato. So wa undi rero urohama nko kuroha inanga nta kindi warenzaho nyine bashobora kuba ari bo babo 23. Koloneli Maratero Matu wo mu ngabo zo mu butumwa bwa Sadeka avuga ko abantu bashoboye gutabarwa nubwo bakomeje igikorwa cyo gushakisha abandi baguyemo bakaba bataraboneka bose. Cyakora hakaba n'amakuru ari kuvuga ko harokotse abantu 52 n'imirambo 58 yamaze kugezwa mu buruhukiro bw'ibitaro mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru abandi bakaba bari mu bitaro bya Keshero mu gihe hari n'abandi babiri bajyanywe mu buruhukiro bwa CH La Providence. Ubwato bwakoze impanuka ku wa gatatu bukaba byari bitewe n'uko bwari bwikoreye ubushobozi bw'ibyo bwagenewe gutwara bikaba biterwa n'uko abatuye mu mujyi wa Goma kandi bajya gushakira ibibatunga mu bice bitandukanye kandi basabwa kunyura mu mazi mu gihe inzira zigemurira uyu mujyi zikoresha ubutaka zafunzwe kubera intambara ziri mu nkengero ya Goma. Kuva intambara rero ya 2023 n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yakwaduka abanyekongo benshi bari basanzwe bakura ibicuruzwa muri teritwari ya Masisi, Rucuru na Nyiragongo bimukiye muri Kivu y'Amajyepfo bajya kugerageza kureba y'ibiribwa ko intambara aho ari nkeya abandi bakaza guhahira mu Rwanda. Bikaba biterwa n'uko ibicuruzwa byinshi kandi bikenerwa mu mujyi wa Goma abanyekongo bajya kurangura bagapakira ibiro byinshi bimwe rero ibyo ni rwo rusange rw'impanuka ibundi yo kuwa gatatu. Ubwato bwari bupakiye ibintu byinshi bukagira gutwara abantu benshi abagenzi babaye benshi ntabwo uzi niba Kongo nyuma y'uko ziriya nzira zo mu bice M23 igenzura bifunzwe
niba goma yarabashi ubutegetsi bwa kisha sa bwarabashije guhita buzirikana ko inzira z'abaturage ziyongereye abandi traffic y'abakoreshaga inzira y'amazi yongereye kugira ngo banongere ubwato inzira y'amazi rero niyo iri gukoreshwa mu guhuza umujyi wa Goma na Bukavu kimwe n'utundi duce dukomeje guhahirana na Goma kubera intambara ikomeje guca ibintu mu nkengero za Goma umujyi wa Goma mbibutse kutuwe n'abaturage barenga miliyoni imwe n'igice cya miliyoni n'igice bakaba bagowe no kubona ibyo kurya kuko ibyinshi mu bintu byo kurya byabageragaho ari byabaga biturutse muri ziriya muri mwabira bice bya za Masisi na Rucuru iyi nkuru rero impamvu nyigarutseho nuko abenshi mwari mwabonye iyo video gusirikira ntabwo mwamenye uko byari bimeze nuko byari bimeze hakaba namakuru avuga ko hashoboka kuba hari marine iyo ku gice cy'u Rwanda yagiye ku intervona ubundi urebye buriya bwato aho bwari buri intera ntabwo nibuka neza intera y'umurambararo iri hagati ya ariko bigenda biterwa n'ubundi bigenda biterwa kuko nk'intera iri hagati ukurikije ikiyaga cya Kivu ko kimeze uhe urebye nko ku mujyi wa Bukavu na Rusizi ukareba intera y'amazi irimo ntabwo uburebure bwaho bwangana n'intera iri hagati n'urugero ya Karongi na Kongo cyangwa se ya Rubavu na Kongo cyangwa se ya Rutsiro na Kongo cyangwa se ya Nyamasheke na Kongo gusa igihari cyo nuko nko ku ruhande rw'u Rwanda ariko na Republika ya Demokarasi ya Kongo niko bimeze buri ruhande rwa rufite igice cya marine bari abasirikare abasirikare n'abapolisi ingabo zo mu mazi baba bari hariya ku mpamvu z'umutekano ariko ngira ngo no ku mpamvu za emergency y'ubutabazi ziba zihari mu makuru nabonye ariko ntabashije kubona reference y'urwego nta rwego runaka nabonye rubivugaho ariko bivugwa ko hari igice cya marine y'u Rwanda yagiye gutabara ubwo nibyo byabindi nyine Tshisekedi nanone burya nubwo umuntu yavuga menshi ariko ntabwo yaburi cyo kuri kiba kirimo ariko Tshisekedi ajya akunda kuvuga ati uko byagenda kose rega turabaturanye none se byagenda gute mu minsi yashize nabonaga abantu bari kuvuga ngo Nyiragongo ishobora kongera ikavomita ishobora kongera ikaruka ariko abantu bakavuga bati niruka se none abaturage bo muri Kongo bazahungira heko tubona ariko ubundi nunareba n'abanyekongo buri ruhande rwose rushobora kugira propaganda rushobora kugira uko rushobora gushorwa muri political activism ariko ubundi nk'abaturage nabyo Tshisekedi yarabivuze aravuga ati nk'abaturage nta kibazo gihari niyo mpamvu umuturage nkatwe hano iwacu kuko nta n'ikibazo kindi kiba gihari abaturage bo muri Kongo baza mu Rwanda rwose barasura basura bene wabo baza kuhashaka akazi ibyo ni ibisanzwe n'abanyarwanda bajya muri Kongo ariko by the way mutumva mbivuga gutyo mukagira ngo abakiriya gice cy'uburengerazuba bwose ntabwo bahahira muri Kongo bahahirayo abo mu mujyi wa Rusizi bahahira Bukavu kimwe n'uko abi Rusizi abi Bukavu baza mu Rwanda wenda abigoma bakazi Rubavu bitewe n'impamvu zitandukanye z'uko ibyo babonaga hakurya ndahubwo buriya hari ikindi kintu abantu batajya bashaka kuvuga buriya nuko inzu zo mu mujyi wa Rubavu rimwe na rimwe hari igihe zihenda bitewe n'uko abanyekongo kubera utwo tubazo twa hato na hato umutekano barashe bagize gute one hari ibigo by'imiryango itari ya leta y'abanyekongo bitamo kwiza kwikorera muri Kongo muri Rubavu kuko ariho babona umutekano ariko hakaba n'abaza kuhatura akavuga ati why not ntaza kuhatura kuko inzu zahenda zagira gute inzu z'Rubavu zirahendutse par raporo no muri Kongo burya igihugu gikoresha idolari ugasanga ryaruse ifaranga ry'igihugu biba ari ibindi bindi so ibyo nari mbigarutseho nko kukwereka kuntu abaturage b'ibihugu byombi bakeneranye ariko ndi kubihuza n'iki gice cyavugaga ko polisi y'u Rwanda yaba yatabaye ni koko kandi igomba gutabara nose ntiyatabaye u Burundi timwibuka birukansa kajugujugu igiye kurasa rya soko ry'i Bujumbura mu bihe bitandukanye ibyo ni ibintu abaturanyi batabura kugirirana icyakora nkatwe tuba twibereye hano gusa turi kubwira abantu amakuru burya tunyuzamo tukanavuga ngo abanyepolitike mujye mumenya ko hari ibihe tutagenzura Nyiragongo niruka ntabwo uzabuza umuturage guhungira habona ubushobozi bwe ahubwo iyo environment iho riri ready kumwakira wowe uri ready guhora iteka uyitegura ku buryo yakwakirira abaturage ibyo ni kimwe no ku ruhande rw'u Rwanda ikibazo cyavuka mu Rwanda eyida ku bibazo by'imihahiranire cyangwa ku bibazo bibindi runaka bishobora no guterwa na natural hazards byabiza biza bitateguwe cyangwa se n'ibindi bibazo
abaturage nyine bisanga mugenzi wanje Scovia Mutesi niwe mu biganiro twakoranaga muyaje gakunda gukoresha imvugo ivuga ngo abaturage iyo bari guhunga uguhunga k'umuturage ni nk'amazi atemba iyo amazi atemba atemba aho yumva kugenda bishoboka ntabwo yajya kurwana no kurira umusozi atembera hamanuka kuko ariho yumva ari comfortable na access yo kugenda kwayo n'umuturage guhunga ko rero niko bimeze ahabona agenda haragenda reka twigarukire noneho kuri cyakindi kiswe book misere ubu bwato mu byukuri barakubwira ko ubu bwato bufite ubushobozi bwo gutwara abantu ijana preto bwari bufite ubushobozi bwo gutwara abantu 30 ariko bwari butwaye abantu ijana abo ni abantu gusa ariko bwari bufite n'imizigo yabo rimwe na rimwe iyo mizigo ushobora gusanga ifite ukuremera ko naruta umubare w'abaturage butwaye ku buryo niba abantu ijana aribo bemera bwari butwaye ushobora gusanga hari harimo n'imizigo yagera no ku bindi 200 nanone ibirijana kandi umuntu umwe ashobora kugira ibirijana ushobora gusanga harimo imizigo ifite uburemere yaruta ibiro by'abantu ijana nanone ubu bwato namwe mwitegereza neza muri video ariko urabona ko uko ubwato bugenda buhangana n'umuhengeri bugira gute burwana biriya bintu amamenyere y'amazi babyita umuraba cyangwa se igitunda cyakindi kiza gitera gutya kigira wave kigira gutya wabona ko ubwato bwagerageje guhangana n'igitunda ikindi kandi abanyekongo nanone disorder nayo ngira ngo abakapiteni b'ubwato babayobozi b'ubwato abasare ntabwo bagerageje kwerekera abaturage nacyo nakibonye uwanalize iyi video urebe ariko ni uwanalize iyi video ntabwo bikugora kuza kubonamo ko hari igice runaka cyahengamiwe na mbere kuko ubwato ntabwo bwahise bumanuka moja kwa moja ngo buri gite mu mazi oya ahubwo ubwato bwabanje no kurwana na imbalance igice cyaha gihengamye kuruta icyaha ndabona igihande cyo ku bumoso mu ndebere nicyo wabonaga ko aricyo cyari kiremerewe cyane abaturage bahitendetse bagiraga gute so byari ibintu bibi cyane rero kubireba mwoka byaramwe nimubona impanuka yo mu mazi nubona impanuka yo mu mazi gusa abahanga mu harya babyita ngo iki bavuga ko ubundi urupfu rwa mbere rubabaza umubiri wa muntu upfa yapfuye pe wa muntu upfa kumva akumva uburemere umubabaro w'umubiri umuntu upfa yumvise umubabaro w'umubiri mu mpfu zose zibaho buriya ngo ni umuntu watwitswe ariko umuntu warohamiye mu mazi my dear amazi wakumva yadembamo ariko ntabwo wabona wayarohamyemo so Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yo ikaba yavuze ko ngo M23 ifite uruhare mu mpfu z'aba bantu igikomeye ni ukuvuga pole ku miryango y'abanyekongo impanuka ni impanuka umubabaro wo kuyiburiramo umuntu nta muntu utawumva iyi video nkimara kuyibona nayi postinze kuri stati yanjye ya WhatsApp ariko wasangaga buri wese uri kuyibona ahita kwa commentaire ye kwa kuvuga ngayiwe ye baba we za exclamations umuntu akora kubera ko ibintu abonye birenze ubushobozi bw'iby'ubwenge bwe byakakira ibiro bya perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero bikaba byatangaje ko umutwe wa 2023 ariwo wabaye nyirabayazana w'iyi manuka y'ubwato bwa rohamye mu kiyaga cya Kivu kuwa kane w'itariki ya gatatu kwakira nk'uko mbibabwira nyine aho ubu bwato bwa MV Merdi ubundi mu giswahili ubwato babyita ngo ni imeri so iyi meri rero ya MV Merdi ikaba yaravaga muri Minova yerekeza muri za ku cyambu cya Gituku Kituku Igoma wanasanga ari Gituku guverineri wungirije w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru commissaire divisionnaire bamwita Ekuka Lipopo Jean Lemoire yavuze ko ku mugoroba wo kwa kane aribwo abantu 23 aribo babashije kumenyekana ko baguye muri iriya mpanuka 58 batabarwa bakiri bazima iyi ni yambe bari twagarutseho mu nkuru zabanje ahubwo umuvugizi wa perezida Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umuvugizi wa presidence bamwita Eric Nyindu Kibambe ntabwo akiri Tina Salama se wenda bagira babiri yatangaje rero ko bagenzi be bari batwawe na buriya bwato bahisemo
ubu buri bahisemo uburyo bw'urugendo birinda kunyura mu bice byo kubutaka bigenzurwa n'ingabo za M23 nta kiratangaza kubivugwa na leta ya Kinshasa kugeza ubu ngubu nta nubwo haramenyekana neza icyateye iri yamanuka oya baravuga ko ubwato bwari bupakiye abantu benshi kandi nabirebye na uhita ubibona dushimira uyu munyamakuru n'ikaramu ye rwose ariko icyateye impanuka cyo mwigishakira kure ubwato bwari butwaye abantu benshi ahubwo igisigaye no kumenya ngo ese ibyo bavuga ko M23 turi turare mwaziri yapfu kubera yafunze biri yabice byo bifite logique ntabwo mbyibuka neza muze kunyibutsa muri commentaire ntabwo mbyibuka neza abantu bo muri M23 ntabwo bagikunze kutuvugisha ngo baduha makuru ariko ubundi cyo nibuka nuko hambere M23 ntabwo igifata biri yabice ntabwo yahise ifunga amayira ahubwo amayira yayafunze nyuma yuko yabonaga abantu bari bemereye kuyagenda yashoboraga gukora patrouille bakagira uko bacunga umutekano ku buryo bashobora gukontrola urujya n'uruza rw'abantu bari kuza mu bice byabo kuko hari n'izindi maguyi zazagamo ugasanga umuntu yaje yitiriye MONUSCO umuntu yaje yitiriye za humanitarian organizations akakubwira ko yaje gutanga ibyo kurya ariko yaza kica abaturage kugira ngo azagaragaze ko M23 mu bice igenzura itarinda abaturage bayo abaturage bahari batafite umutekano kubera ko yemuvertu ibica ariko cyangwa se indege ya MONUSCO ikakwereka ko ya imodoka zabo zikagenda kumbe zitwaye ziri kugenda zitata makuru ayo makuru zikayaba muri FARDC na FDLR bo bakagenda barwana kubera ko bo muri mandate yabo hatarimo kurwana ahubwo harimo kubungabunga amahoro ariko ugasanga abarwana bari kwifashisha makuru bahawe na MONUSCO ngira ngo niyo yabaye impamvu nyirabayazana yatumye bafunga imihanda ariko ubundi yaba urujya n'uruza rw'imihahiranire n'imigenderanire byarashobokaga nibyo ahubwo byaje gukomezwa bitewe nuko izo mpamvu z'umutekano bari bamaze kuzibona mu impungenge nyine bahitamo gufunga icyo ni kimwe ku kindi bisigaye ahubwo umuntu ya uruhande rwa leta narwo umuntu yarubaza impamvu nyine inyeshyamba zishobora kumufata kugakano ku rwego rwo kuba zamufungana igice runaka ubundi izo nzira zari zifitiye amahirwe abaturage bose ariko ugasanga M23 yahafunze ikindi M23 kugeza uyu munsi position yayivuga ni iyi position yabo baravuga ngo leta ya kongerega namwe bimeze nka cya gitekerezo kiba muri literature y'abaswahili wa mugabo witwa Adili umwe mu bantu beza batubwira babayeho umugabo witwa Adili yari afite abavandimwe be ariko abavandimwe be bamugirira ishyari kubera igabana ry'iminani irya migabane ababyeyi batanga noneho barangije baza kugirira ishyari Adili kubera ko Adili yakuze ari umwana ukundwa niwabo bamuha imitungo myinshi bamuhaye umugabane munini abavandimwe bamugira ishyamba bashaka kumwica Adili arababwira ati ariko nta mpamvu yuko ibi bintu twabipfa n'ubundi turavuka tukabisanga twagenda tukabisiga mwebwe nge nimuze umugabane wanjye ndasaturamo kabiri mufate igice kimwe kandi mwihitiremo nimura gufata igice mufashe mugende mu kigabane mucyongere kuri ibyo muvuga kuri wa mugabane mwita muto y'ababyeyi babahaye nanjye aho nsigaranye hazanezeza barahafasha barahatwaye barahagurisha igihe kigeze noneho bagaruka kuri Adili bati naha handi turahashaka naharahabaha ariko batangira kwiyumvamo kompleksi yuko batazabaho mu gihe bari kumwe bari muri ya migabane banyaze umuvandimwe wabo Adili baramufashe bajya kumuroha baramwica ariko nyuma ni literature nyine hazamo n'amakabya nkuru byo murabizi ni bya bindi twita fiction story ni fiction Adili uko yaje kurokoka bamuroshye mu nyanja ngaza kurohorwa n'inzoka yasanze abana bari kuyikubitibuye kugahangara yikiza nibirebire ariko reka twigarukire nyuma Adili yagiye yanzoka ngo yanzoka yamuroho yaba ubundi bavuga niba ari yego yanzoka niyo yamurohoye inzoka imurohoye ihita yijya gutanga ikirego iravuga itarika aha abavandimwe bari gushwana bo mu butabera burya principe yabo barakubwira ngo twebwe turahana icyaha
bura hari cyaho umuntu akora yatanga imbabazi akaba atari ro garanti kuba mukoshereje ata ababariwe ahubwo n'ubundi agahanwa kubera ko lo principe yitegeko no guhana icyango gicike ntabwo ari uguhana uwakoze icyango bamukomeshe bamwumvishe cyangwa se ibindi shyi ari bari bwo butabera bwo wakosherejwe ntabwo ari byo byonyine abarimo no guhana icyaha adiriyo barambiye bataba abantu bawe turabafunga ariko babanza kumuhijyano cyuko bahinduka babanza kubahindura inguge nyani nababwiye ko ari feature story babanza kubahindura inguge none hariko aho babazirikira bakajya babagabo babashyize ku ngoyi bahindutse inguge hanyuma adiri bamuhakazi ko kujya zitaho oya niwe wipermise kujyaza kugira ngo yite kuri bene nyina aravuga ati nubwo bafunze babaye inguge ariko ndagenza kubitaho nawe baramubwira bati rero kugira ngo tubikwemerere nuko wemera matendi diswari juba kubita ibiboko umunani umunani burumwe bari babiri burumwe umwe juba kubita ikiboko noneho adiri akagenda akagerageza kubafasha ibyo bakenera koga kurya kugira gute kumesa amasuku ariko akaba kubita bya biboko kuko niyo yari inyishyu yaba kubita nubwo ari inguge zahindutse n'abavandimwe bahinduye inguge ariko bakababara bababara adiri yahitaga babwira mu mubabaro cyane akabwira ati bavandimwe nta munezero uri mu kubona mbakubita mubabajwe gutya nicyo cyonyine gisigaye kugira ngo nibura mubeho kuko aha ngaha mufungiye nindamuka ngiye ntawe kubitaho none no gupfa muzapfa cyane ko mutakiri mu ishusho y'umuntu ku buryo mwataka mukavuga ngo dukeneye ibi ahubwo muri inguge uzaza zabatera amabuye ibishwi n'ibisiga bibashonde kuko ntabwo mukiri mu ishusho y'abantu nko kuvuga iki adiri yaravuze ngo nta ndimugire ngo hari ibindi byishimo mvoma mukuba kubita ntabwo mba kubita nishimisha niyo ngurane yo kugira ngo mbiteho M23 ku ruhande rumwe wakibaza ntabwo nanzura simbiza ariko se yo hari iraho ifite ryo kubona abantu umujyi wagomba babuze ibyo kurya abantu bagize gute babuze ibyo kurya babuze uko bagenda imodoka ntizigenda ikindi bigenda nabonye muri raporo ya Roni ngo bari gushinzwe gusoresha $300,000 by'amadolari ahubwo jye numvise ari makeya niba bafite imijyi nka za Bunagana bakaba bafite abaturage bangana kuriya muri stade kandi bababwira ko babashyigikira mu bikorwa byabo by'umutekano umutekano urahenda bakaba bafite rubaya $300,000 by'idolari ayo mafaranga ni makeya ariko baranayakenera by the way uretse ko abantu tutavugiye tutabwizanya ukuri ariko se ifite iraha ryo kumva ko erega nubwo bavuga ngo abaturage ntabwo babona uko bahaha ariko mwumve ko n'abaturage bayo ntabwo babona isoko ryo kugurisha kuko bari bafite isoko muri Goma maybe ko badafite iryo soko ryo kugurisha ahubwo ubutegetsi bwa Kinshasa iyi book emissary bakoze aho kuyikora hari inzira zishoboka kandi M23 nayo ipropose ikavuga iterega natwe we are part of your people natwe uretse kuba hari abarohama muri Kivu ariko hari n'abari kugwa mu ntambara kandi bashobora kurindwa bose nabo nibyo byo mu mazi bikirindwa nubwo hajya hari hanyina king ariko nibura hari ibyakirindwa byose bigashoboka byose rero nibyo tuba tuganira hano reka tugarukira aho ngaho yari yo ncamake kuri iyo mpanuka yo mu bwato yabaye nyine nuko byagenze andi makuru yisumbuye kuri iyi mpanuka nuko za Sadec zihutiye gutabara inzego z'ubutabazi na MONUSCO yaratabaye mu by'ukuri wabonye ko ubutabazi bwihuse bwarabaye kuko muri uriya muhengeri nubwo wamenya koga ariko ntabwo turamenya ngo ni ku ntera ingana iki nibyo nababwiraga ntabwo turamenya intera y'umurambarira ingana iki icyo nzi nuko Lac Kivu ahantu hari ifite mu muhengeri ari metero 500 z'ubujyakuzimu 500 n'imisago ni kilometero kirenga ubwo ariko uwo muhengeri nta kugoga waba wo guteza batabawe ariko ababuriye ababo muri iyi mpanuka ni mukomere kandi mwihangane nitwo bavuga neza Jonathan reka dukomeze tubategurire mu kanya turahurira mu burasirazuba bw'isi bwo hagati mugira amahoro.